None se ngemeruka mu mwiruka inyuma sibyo sinzana umushiki wanjye ari none se utekereza papa kugyango basozo nambyere tujye guhiga mushiki wanjye ugaraza ishyire mu mwanya wa papa wawe sibyo ishyire mu mwanya wa papa papa yataye umutwe Oh yes, reka nongere ngo ikazo dukurikiranye kuri Nina Tata TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya ugakazamura igisho cy'u Rwanda bagasuka mu tuno za sana mugoroba samatera gakira cyagasamba indi cyari kuri Nina Tata TV irebere byinshi byiza twa kwa gutegura umwaka dufite akazi kecika tomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe n'imbutari wayo kora ndetse nawe ikozana kwinyanga usaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zikantangire n'ere zikaza abantu badukurikiranye bari muri America, Asia, Africa ndetse no Australia harimo ubwo byo buturanye Uganda, Burundi, Congo, Kenya, Tanzania ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru yengera z'uburasirazuba ndetse mu mujyi wa Kigali reka nkubwire ko uri umuntu w'agaciro kuri twebwe kandi urukundo ugenda tugaragaza umunsi ku munsi natwe ntago tuzahwema kugira ute kurubagaragaza mwabantu umwe mwabonye inkuru ejo bundi yabaye ibintu byabaye umusore yarongoye mushikiwe njyewe nakomeje gukurikirana menye ngo se byarangiye bite ese famiye ye yabyakirite ese uwo mukobwa yagiye kuko nakomeza kumushakisha ndamubura uyu munsi rero bampamagiye barambwira ngo ise yize hano Kigali ngo se yize hano Kigali ngo bari kurwana ngo bari gutongana ndavuga ati rero ntago nabura kugenda ngo nganire n'uwo musaza numva ibyari byo mwabantu umwe rero ndumva batangiye gutongana reka ngero kamera ma tugende bro ko byagenda kose numva batangiye kurwana reka ngende ngerayo numva ibyari byo abantu umwe no turi kandi sibyo nigize cyakuzamuye ngo uze Kigali papa urancaka hicyo umuntu mwana wanjye yaje Oya papa babarira. Akosoma uyu ni papa nta muntu yabyaye yabaye umugore wawe yaba witwa umugore wanjye twizera amaraso range ari mama wawe urabizi nabandi resa ni shuti zanjye urabizi je nabivugaga mukaba ngo na yanjye ako papa ije ni iki ndani agahinda naturutse mu rugo aricyo je kubaza uje kumbaza iki se reka nkubaza urambaza iki we urumva nta kintu bafite urumva arambaza iki se banyina urumva nta kintu bafite cyo arambaza iki se arantaka we arashaka kugwana na papa wawe papa urantaka warumva Mirwana, itonde, Ngera cyangwa twumvikane sibyo wumvikane n'umubyeyi wawe ibintu wakoze n'amahano n'amahano n'umwaka nose ndumvikana no kwavuye mu cyimba nimba cyane kukuganiriza akakubaza impamvu yatumye urongora mushiki wawe ni ngombwa ngo ufate amabuye ushake ku mutima none suba nancaka iki yasubiye mu cyaro yateza agasubira mu cyaka ajya kugira urumva nta kintu kubaza najya kugira bijumba urumva nta kintu cyo kukubaza afite nimba ari umwana n'umwaka shiri inkoni none yasubiye ufite nibi shiri inkoni hasi ibintu byo kurwana mu byihorere wowe tuza wumva umusaza
muzabimeze bite ndagira muwazi ikintu cyarumuteye ngenda cyako mutongera kwegerana sibyo cyako mutongera barabizi itonde se marwana ibiki urafuze kimwe marwana uri ufuze iki ngendi fu ngendi tatangiye kurwana nawe niwe ndwana nawe wese urwana n'umubyeyi ufite ubwenge wowe so wambyaye yambyariraga iki ngendiye ndakantu kunyuma kwa yarakubyaye kwa yarakubyaye kwa itonde mwatonde itonde mwirwana muze mwirwana muze mwirwana sibyo mwirwana itonde itonde mwumvikane nk'abantu bakuru sibyo arashaka kukubonerana ngo nibyo we umusaza nimba aje kukubaza impamvu yatumye urongora mushiki wawe ni ngombwa ngo ufate amabuye ufate ibiti utangire gushaka umurwa ako tuzi ukuntu yaje yaje aho nagurura ugiye azana nkoni ashobose wageze hano rya ukuntu irangi cyangwa ndari kuyo nyirabyo utuvuga naje saa 12 za mu gitondo nenge za ngaha wazanywe ni iki cyakuzanye cyanzanye nyirizina umugore yari afite umugore baza gutandukana bamaze gutandukana mwereza umwana ngo amufashe mu kumufasha aturanye inshuti bambwa ko yahindutse umugore ngo ari warongora njyewe sinzi uburyo njyana nipite n'ikibazo cyo kumenya ngo ese famiye iraza kwakira bino bintu ute nimba mwohereje umwana akaza gusura musaza we musaza we yarangiza akamufata ku ngufu njyewe nari nagerageje no gushakisha muri famiye zanyu ngo mbabaze nimero zanyu ndazibura ni amahirwe none kuba nkwiboneye njyewe ubwanjye ariko igisubizo kizima kiranga ntago ari uko mugomba kurwana sibyo ahubwo mukwiye hamwe mugasuwotinga ibintu cyangwa se mugakemura ibintu mu buryo bwa nyabwo warigira isake urigira inkuba ari kuri mu mafuta nonse ubu yankubita ubu yanshobora nubwo yambyaye uzabaze mwana bro ntabwo yapfa kuza nganye hejuru bro ariko ibyo ni ibiki mwigeze ngo ni uko ari data njye niko ntonde gabanya amarere byamubanye ingaru byamuhiye kwa kwana basa n'abantu bari babaza ibi bintu birakwiye koko mwabaho ibi bintu birakwiye umusore yagira cyane agakura bino ibintu birakwiye koko ibintu birakwiye ntabwo bikwiye ibi ntabwo bikwiye rwose ntacyo numvikana nawe we mwemwumvikane sibyo wowe musobanurira impamvu yabiguteye wakabaye wamamagaye ukambye ati umusaba imbabazi nk'umubyeyi kuba byaragiye kutangazamakuru ibi bye Je ne sais pas si tu as une caméra. Il y a un peu de temps. Na mama we twizera Maria Solange nayo byaramubabaje cyane mu buryo bushoboka none we nkaho wagasabye famiye imbabazi uri kwishyira amanwa nka yaruhaya uri hasi umuntu w'umugabo witera fondete si fondete ibingibi amana azaza amenya ko twabaye abana b'i Kigali nkabaye abanyakigali simba twabaye abanyakigali mana uzi kuba abanyakigali nundisha ibishingwe kuba abanyakigali bibemera kurongora bashiki banyu ariko se bro nimba narongoye mushiki wanjye sibyo nubu sinzi yari nubu narasize ibyana arangiye sinzi yari sinzi aho yagiye kwangarira nose muze wowe aka kanya hari amakuru ufite ko njyewe nagerageje gukora ibishoboka byose ngo umwana mushake umwana ndamushakisha ndamubura umwana ndamushakisha ndamubura sibyo nkora ibishoboka byose umwana ndamubura ndamuhebura urumva nibaza nti mwebwe ubwanyu muri gukora iki byibuze kugira ngo uwo mwana agaruke yongera aboneke aze muri famiye yanyu ubere njye turi gukora ko twagejeje kumutumaho ariko amakuru dufite nuko yamaze kumuzengereza musaza we kandi we yaraje kumufasha nka mushiki we bangombwa yuko umwana wanyu yarabuze none se ngemeruka bamwe mumwiruka inyuma sibyo sinzana umushiki wanjye ari none se utekereza papa kugira ngo basoze nambyere tujye guhiga mushiki wanjye ugaraza ishyire mu mwanya wa papa wawe sibyo ishyire mu mwanya wa papa papa yataye umutwe arinda no gusara ndabyumva ishyire mu mwanya wa papa wawe shyiramo kandi
ikintu cyari kizima ariko mwakumvikana. Kako ndumvikana ibiki? Ndumvikana ibiki? Wowe urumvikana n'ibyo ariko cyakumvikana. Umwana akana mukwereje kugira ngo cyose agufashe cyone. Je ne sais pas si tu es un homme. Njewe sinzi ikintu muri buze gukora nka famiye, sinzi uburyo muri buze kubigenzamo, ariko ibintu yakoze akeneye ko mumuba hafi mukamuganiriza, nubwo ari kwigira gutya ko ntashobora kuba yagize turoma mu mutwe. Yakoze ibintu bitaba ariko kandi ntashaka kumva. Je ne sais pas si tu es un homme. Cyane cyashaka no kwanzanira umwana wanje namwohereje ngo amufashe imirimo. Umwana aramujuje byagera ubwa atorongera n'ubusinzi hari. Ndamumubaza akambwa ko ataza hari kandi umwana namwohereje. Amakuru aje kumenya ni ibyo yamukoreye. Si mumubaza ngo bashe kwemera byize kuvuga naho umwana ari. Wewe ari kuza avuga ko ngo nawe ngataza ahantu ari. Nabantu mwe rero ngewe. Kamera makuru aho kamera aba bantu ntago bagiye kwicanira hanga muzegerayo. Haga abantu bagiye kwicanira hanga abantu babire. Oya. Itondi. Kamera makuru aho kamera gene. Wa muretse ubundi bingi bina. Wa muretse ubundi nabo kimura. Saba mwa abantu mwe Imana ibamere umugenge. Na nakore. Wo muri rujya itondi. Wa kito. Mwa abantu mwe rero. Itondi muse. Mwa abantu mwe rero. Je Imana ibamere umugisha ari kanita kamera ma. Itondi itondi. Itondi wo itondi. Musa sureba. Sinamuhunze. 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 Have a museum. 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 Have a museum.